Kibonji ko wabuze bite byawe nubona ko maze kubyibo waje uzuka akora imyitozo buri mubi amafaranga ari je abantu batayashaka amafaranga asoka mbadi mu kazi nka seri ni cyo yoza ari jamo amafaranga kuya ko yagutwaye burundu byagenze bite amafaranga yego mugoranye yarabyaye eh Nitambura Evan. Original. Tungi mwamushizemo. Yamuza makoze asigate ubwo hano nta muntu gisquata nangasira ubu nuko atari mu nta gisquata e ni kora te ubwo ni wa mukike ni kora ni sho sigaye bona makoze I'm not going to be able to do it. I'm going to take a photo of the phone. Icyenda n'icumi ubundi niba muntu bikutugufu